turabinginze nka kongera rwose turabinginze mu byubahiro byanyu mukongera mugafata umushahara w'ukwa mbere mukawugaburira abashonje ariko nimwongere guhereza abantu babigabuye ngo ruzabanza guterwa abayobozi n'imiryango yabo ba bantu rero ahubwo bameze nkaho njye nta nubwo mbitanga barwanya leta oya sindanabita ibigarasha hari abantu bafite ubujiji ubujiji donatire kabisa ruzahita avuga ngo se kuki bazihereje ngo bagahera kuri bo uretse ko kubera ko inkinga abantu benshi abo baciriritse mu bitekerezo benshi bazipinga cyangwa bazifiteho dute buriya kiriya cyo ntabwo bazigera bakivuga oya ni ngaha noneho nimubanze mugihe ariya munabashimire muvuge muti sha izi nkingo ntabwo twatuzizeye ariko ubwo zizahera ku bayobozi ubwo nimba zizanagubanura zizabanza zigubanura abayobozi n'abana babo dore ko wagira ngo hari icyo mupfa nabo twitware neza turebe ko imibare yagabanyuka ubundi dutegereze ko inkingo zinaboneka njye kuri ku ngingo y'urukingo kabisa I'm supportive nduri inyuma sinzi uruzaza ruzaba ruvuye mu kihe gihugu sinzi ngo ruzaba rumeze gute ariko icyonzi inyandiko nabonye n'inkuru zikorwa ku rukingo baravuga bati rushobora kuba ruzabanza guterwa abayobozi ndumva narabyumvanye Marie Makire ngo ruzabanza guterwa abayobozi n'imiryango yabo ba bantu rero ahubwo bameze nkaho njye nta nubwo mbitanga barwanya leta oya sindanabita ibigarasha hari abantu bafite ubujiji ubujiji donatire kabisa nwango ikintu cyose agahita cyataka kandi akagishakira uburyo yagaragaza ko leta yabikoze mu buryo bwo kwikunda no kwikubira no kwigwizaho njye navuze ngo niba kuba amashuri yo mu mujyi cyangwa se amashuri y'incuke anoya agezweho cyangwa se ahenze yarakoraga bikaba byari ikibazo n'ubwikunde bw'abayobozi noneho kuki uyu munsi afunze ayo abana banjye bigaho ibyumba igicumbi inyange nimba ariya pake byumba inyange naho hose no kuri za epa hose nimba cyitwa kuri epa simbizi no kuri eyeri hose na za King Solomon bakaba ari kwiga none nimba koko ibyo bintu twari twabakekeye byari ukuri kuki none abo mu cyaro aribo bari kwiga uyu munsi rimwe na rimwe rero mbere yo kwataka ikintu banza ubaze umuyobozi wagikoze ngo what was the reason behind niki cyaguteye gufata iyi myanzuro imeze gutya rero turi kubona ikintu cyo kuvuga ngo izo nkingo hari uzahita avuga ngo se kuki bazihereje ngo bagahera kuri bo uretse ko kubera ko inkingo abantu benshi abo baciriritse mu bitekerezo benshi bazipinga cyangwa bazifiteho dute buriya kiriya cyo ntabwo bazigera bakivuga oya ni ngaha noneho nimubanze mugihe ariya munabashimire muvuge muti sha izi nkingo ntabwo twatuzizeye ariko ubwo zizahera ku bayobozi ubwo nimba zizanagubanura zizabanza zigubanura abayobozi n'abana babo dore ko wagira ngo hari icyo mupfa nabo ariko ntawe uzaboneka kuri media avuga ikintu nk'icyo avuga ati ubwo rubanda rugufi twe tutize tutazi naho twakorera verification ubwo atari twe ziheraho niba zinatera ingaruka zizazitera uwo muyobozi azafite n'amafaranga wenda y'uburyo yajya mu bitaro bikomeye muri amerika kugira ngo izo ngaruka urukingo rwamuteye abashe kuzihanduzamo cyangwa se abashe kuzivuza kuba ziriya nkingo zizahera mu bayobozi ntekereza ko umuturage abibonyemo ikintu gituma avuga ngo risike inkiyetide urwikekwe twari dufite rurashize ziri buhere mu bayobozi n'abana babo bivuze ngo ni uko abayobozi babashe kugenzura bakabona ko nta ngaruka zihari rero icyo kintu babanze bakirebe muri ubwo buryo none ariko kamvuga iki ngiki hari akantu keza bakoze muri lockdown y'ubushize ndabasaba banyakuba abayobozi mwongere mugatekerezo mu maguru mashya ariko nuko lockdown y'ubushize yamaze ukwezi iyi ngiyi rero harya twamara iminsi 15 tukisohokera bafashe imishahara y'abayobozi bakuru babandi bahembwa ka miliyoni miliyoni ebyiri miliyoni eshatu banyakuba abayobozi mwa rwose mu bushishozi bwanyu mwari mwakoresheje ubushize mwakongeye mugafata umushahara wanyu wo ku kwezi kwa turi mu kwa mbere ukwezi kwa mbere rwose ubushize mwayahaye abantu barya ari uko basohotse turanezererwa kandi mwarabibonye ko nta kibazo mwagize mwakongera nanone tubega yiride mu kiganiro baravuga ngo mbega yiride turabinginze mwakongera rwose turabinginze mu byubahiro byanyu
mukongera mugafata umushahara wo kwa mbere mukawugaburira abashonje ariko nimwongere guhereza abantu babigabuye bari bisayira ndarwose nimba bitarana bageze aya makuru atarabagezeho nge ndabareze sinda akabati babitanze nabi byinshi byagiye mu mifuka yabo ariko reka mbage kakamba gatekerezo kataraga cyecu ubundimo ndavugana n'ubuyobozi bukuru niyo mpamvu ndi kuvuga nisetsa nyine kugira ngo atajya nongeye narakaye ubundi aba bantu bakunda kuvuga cyane babigize birebire yimvuze abantu bakunda kuvuga ndahita mfata Apotre Mutabazi mfate Karasira Aimable intwari kabisa zo batari pfana nubwo wenda tudafite ibitekerezo bimwe ariko turi mu no abantu bavuga ati genda kivuga tu abantu bagasigara bifashe mapfubyi bati hari cyo baba ntacyo badutwara tuba turi kubaka Mutabazi Aimable Karasira Ningabire Victoire ntabwo njye mujya musiga abo bantu batatu ibyo byo kurya bahita babwira ati turabibashinze sha hakurikiraho mageragere tu uwagushatse ntabwo yakubura Karasira sha ntiyakubura bagwaye kugabura bino biryo ariko njye niwo nabiha cyangwa se nkashyiraho team ishinzwe kubigabura muri Kigali yose ariko nkashyiraho abo bagabo ko baba indorerezi cyangwa se bamonitoringa leta yacu niyige gukoresha umuntu mu byo yashobora uvuga ati uyu muntu ingabire nago tujye imbizi nawe kuri iyi ngingo ariko ibi biryo hatatazanavuga ejo ngo babigabuye nabi naba ari bubigabura ubundi ushaka ko batakwiba iboro yawe yirindisha ibisambo byo muri karitsiye yishaka ko batakuvuga muri politiki muri komisiyo ngenzuzi itukubitamo wawundi ukunda kuvuga none se ni gute azakritika ibintu yarahagazemo so mu byukuri rero ni cyari gitekerezo ntago mvuze ngo ndi kugenda bajya mu myanya runaka kuko ndi nugenda ntago nakigendera kujya mu myanya nk'iyo ngiyo yagukururira akaga so mu byukuri rero abayobozi rwose mwongere mukore ya geste rega ku rundi ruhande bavuga ati umuntu wese ukora muri leta uhembwa hejuru y'ibihumbi 500 guhera kuri 500 kuzamura cyangwa bahere kuri 6 wenda 6 da bavuga ati umuntu wese oya ariko mwivuga leta oya nyakubaha abayobozi neditinze ku gitekerezo cyanjye nta mpamvu ya leta we no muri secteur privé no muri ONG bamanukeyo bavuge bati umuntu wese ukunda u Rwanda umuntu wese wifuriza ibyiza ubuyobozi n'igihugu n'abaturage b'igihugu umuntu wese ufite umushahara uhera ku 600 kuzamura wese bacimbureyo bavuga ati wenda aduhe mwatsi kuko abayobozi ubushize babatwaye umushahara wose samples hariho twari inshuti tuganiye numva kabisa ari kuvuga ati byampungabanyije nuko ndi bushaka uburyo inshuti zindwanaho bashaka kugabanyamo pasu mwatsi uhembwa eshatu imwe n'igice ikagenda akazaza imwe n'igice uhembwa miliyoni 200 sisa akagenda agasigara na sisa uhembwa sisa turasa akagenda cyazo nuko uhembwa sisa turasa azagenda agasigara na turasa kandi uhembwa senyisa asigaranye senyisa ntakunda ariko burya amategeko yaje cyangwa se amabwiriza yaje ntihabura abantu bamera nk'aho bagonzweho gatoya so ikindi ubuyobozi buramutse buvuze nk'icyo gitekerezo ngo buracyemeje najya kubona nkabona babantu bahembwa 800 batangiye kunyandikira ngo ngumva ngo bagira gute bagatuka no ku bice by'ibanga nicyo gihita kikwereka ngo abanyarwanda dukeneye gukora Mutabazi ndavuga navuga ngo biri gupfa abumva nyine leta wenda batari kubyumva neza uko ikora bataho bagafana wavuga ngo mbese umuntu wese arashaka kuvuga ibyo ashaka ibyo ngibyo rero ni mu byikuremo ntabwo mwakubakira kuba ngo uvuze wese avuga ibyo nshaka uvuze ibyo ntashaka ndi bumutuke oya reka avuga ibyo udashaka nawe uvuga ibyo wowe wumva ushaka bijye hariya byose dushungure turebe ibifite ireme mu byukuri rero nerekera ku musozo leta n'igi dutekerereza idushyireho uburyo ibintu byakorwamo ubundi twabaturage tubikore ni ukuvuga iki wenda nivuga ngo abantu bakora muri za MTN za Airtel za Tata za Inyange za Horizon abantu bose bafite imishahara yarenze kuri ihereye kuri 600 kuzamura imishahara yanyu irapasurwamo kabiri
ibyo byose bivuyemo biragaburira abantu bakeneye ibyo kurya muri Kigali. Ubundi bakafatira wa munikarasira mutabazi ingabire bakavuga ati mwaba rimwe mu monitoring sha reka nkubwire wa ugoze wa wazaniye ingingo se kugira ngo binyerereze mu mfuka wawe sha nimba tuvuga leta wowe ku giti cyawe nk'umuntu ushaka kunyereza ibintu wagize ngo wadushika ntago wadushika amafaranga yavuye ku mishahara y'abantu sha yavuye ku mishahara y'abakanishi gava ku mishahara y'aba electricien kava ku mishahara y'abengineer kava ku mishahara y'abaganga y'abadokteri warangiza ata ukabangura ashaka kugira ngo ibiryo bijye kwa bene wanyu bikibaga bagasha oya oya ntago byavamo ariko nchatse kuvuga ngo tukeneye kujya twiga ama strategy nkayo ngayo tugashyiramo abantu nubwo twabari byo tutemeranya nabo ariko tukabona aribo bantu bashobora gukora umurimo unoza aho ngaho ubwo nubona umuntu asa n'umuntu wanga karengane yanga ibintu bidaciye mu mucyo uzajye profita uko kunateye nkuko bafashe Mari Makire bakaprofita bakamishyira muri transparency iyo bashyiramo abandi bandi njya mbona ntago byari kuva kambabwire kambabwire nanjye kumuvuga ariko mbona byarije yabigira beef yabigira intuna za ndende hari umugabo w'umuministri wa muri guverinoma ndamukunda ndanamwuba ni n'umuhanga ariko umufashwa mushya muri transparency nahitanjye kuri nazindukira kuri YouTube havuga ni umuyobozi wamushyize muri transparency yatubabariye akabanza akamureba akiga uburyo ateye akareba nimba uwo muntu yajya muri transparency so mu by'ukuri rero mu by'ukuri njye mutabaza nuko nteye kubwira ukuri naho kwaba kugushaririye uwo mugabo afite inga n'umwanya ayobora uyu munsi ariko ntago afite inga na transparency bila transparency mu Rwanda yashobokana nyine n'uyiyoboye uyu munsi araturusha amanota twese yashobokana mutabazi yashobokana na karasira yashobokana na ingabire victoire nakize to buri ari kwishobora abo bana uburyo bateye bifite inga na transparency ariko umuntu wese mu Rwanda ajya akora mu mwanya fitinga nawo nicyo nshatse kuvuga atagira umuntu wumva mvuze izina kizito akabita abanyarwanda ashaka ko mukura kurivuga wishaka kunya social ngo buri yasengwe yemera ibyo yaririmbaga nibyo yavugaga oya iyo ngingo niwe wizanye nge nari mvuze ngo character ye yashobaga gufitinga no kuyobora Transparency Rwanda ariko ntago bivuza yuko yafitingaga kurenza uyiyoboye imunsi urwego dufite mu Rwanda inzego ebyiri dufite zifitinga n'abaziyoboye ni presidence na transparency namine no mu muco hari inzego rero ukavuga uti aba bantu bahashyize ni mavu biranywana birajyana mu neza wena nimbona n'ahandi nzahababwira nimbona bitabangamye cyangwa se ngo bibe byateza imidugararo ne no kugira kuba hari uwandeba nabi tabazi simbikunda nta nubwo mbikora ibyo ngamije ahubwo nuko nshaka ko tuba ba societe iri civilize aho umuntu ajyari akavuga igitekerezo cye nturakare n'undi akajyari akavuga igitekerezo cye ubundi byarangiza bya bitekerezo bigahangana bigahura bigakocorana twebwe tudukundanye ibitekerezo bikarwana twe dukundanye ibitekerezo bikavuguruzanya twebwe turi yariya tugurirana ikonje mu ibara mugihe zaba zifunguye so mu by'ukuri rero nidukure gukura mvuga sikwa ngo bango nguri buvugishe kanaka ngo baramukora ipere nge nkeneye kubona ba bandi ba pro government na ba bandi bitwa opposition umwe ahamagara undi akajya kumugurira rimwe bakicara babizi ko badahuza bakarisangira ese ubundi ko mudahuza uri nta ngingo nimwe imwe rutoki mufite muhuriyeho ngariye muganira unaje byanga bikunda ntiyabura so mu byukuri rero ndumva nasoreza aha ngaha ndabona n'imvura iguye ibirayi byanjye bitarangeraho nari ndimo nshimira ubuyobozi bwa leta kubwi ingamba uko zafashwe iriya ni intambwe ikomeye muri politike iriya ni intambwe ikomeye muri politike abantu bavuga ngo ni njye wabigizemo uruhare mwere kunkururira ibibazo ntago mfite capital politique igeze kuri uwo rwego yarangura iyo mari ntago mfite such a capital politically
yabasha kuba kubahesha icyo ngicyo ariko bibaye ariho byaturutse byanezeza nabyishimira kandi burya muri politique cyangwa mu buyobozi bw'igihugu gukora kiriya cyonyine gusa niyo wari tayariruka ukagarukira kuri icyo ariko nanone bigakomeza kuko buriya ntago biba bibaye biriya gusa buriya izindi lockdown zose zazakorwa niyo covid yamara imyaka 10 bazajya bahabana igihe cyo kugira ngo bitegure cyangwa se babashe gukurikiza iyo myanzuro ishyizweho mu by'ukuri rero kubera ko imvura inabaye nyinshi reka nsore zangaha Theo wakoze kudusura kudusanga hano muri iyi nyubako itagira intebe nicaye ku kantu kagatebe by the way eh nakundi byamera nyine neze ubwo wari tujya mu nzu bwe tushyiramo na za ntebe zigezweho ntago byavamo ariko njyewe buriya ariko nanabivugira nga iyo umuntu ashatse kubinteramo inkunga ngenda yemera da umuntu ashatse batereka mu supporting nizo ntebe zigemo ndanabyemera so nta ariko nta nicyo bintwaye kwiguma nimeze gutya hano muri salon makoresha gute makoresha ndi gukora ibiganiro nk'ibi ngibi hano muri salon ndashaka kuzatunganya nkagura kamera nkatunganya nkajya gukoresha na studio ikindi nkakoresha ndimo niterura icyuma n'ubundi banansanze ari cyo ndi guterura bitanishyiramo agakote manerutse kunyihanangiriza ngo sinzongere kwambara kwa kunina kwa kundi ngo nagiye muri public urumva ko rero imana yacu buri n'abantu bareba mutazi ngo biriya binavuga byose imana yemeranya nabyo none se urumva nimba ibyo nakoze yaraje kabimbuza ahubwo nimba n'ikindi ubona nkora nabi uzagenda usenge uyitume izaze kumbuza ntuzaze kubinyibwirira uwo uzatuma imana izaze kubinyiburiza kandi nimbuza nzabireka rero njyewe ngira abantu babiri cyangwa se institution ebyiri zishobora kumbwira ibintu bigatuma mpindura ibintu institution ya mbere ni imana ubwayo imbwiye ngo hindura ibindi abihindura institution ya kabiri ni leta nka leta atari umuntu uyitiriye leta kambwira iti ibi bintu birimo biratubangamira ABCD muri ubu buryo nshobora kureba uburyo nahinduramo cyangwa se uburyo ntekereza nanjye ahaganise mbikoze gutya na gutya na gutya ntibyarushaho kuba byiza so nubwo wenda hari uri bunyumva ko bati buriya bavuganye nawe ntawe twavuganye mutabazi nyine nshobora kureba ikintu gikwiye nkagikora nibwirije nk'uko nibwirije nkaza kunenga nta wandu kaza kugaragaza ibigiye bikwiye gukosorwa nta wandu ni nako nibwi ngomba kwibwiriza nkaza gushima nta wandumye ariko nkababwira ko bagomba gufata imishahara yabo bakongera bakazana tukaryaho abantu barya basohotse ariko mutabazi ntago ndimo pe ntago ndimo rwose pe oya nagurisha igitabo online nagurisha ibitabo 10 online narabona 50 mira nunga kugeza lockdown ivuyemo oya rwose mutabazi sinjya muri migozi nzirika atagira uvuga gutya akavuga ngo uriya mugabo ntaje gusaba di ikindi rwose nakivuze ngisubiyemo ibishyimbo muzana uyu munsi tubihanze amaso do amaso ameze gutya turi majisho bishyimbo mbere yuko umucuruzi bamwishyura umuyobozi ushinzwe kumwishyura azabanza ajye kuri media avuga ati ibishyimbo tugiye guha abaturage twamaze gusuzuma ko bishya ndetse anatubwira iminota bihira anatubwira uko byitwa ariko kamerama ibishyimbo biriho muri iminsi waba ubizira hari ibyo bita koruta hari ibyo bita gagira gute ngo kagira gute hari amoko nk'atatu y'inane y'ibishyimbo nzi kubera guhahira abantu muri la famille iyo ukoze muri famiri utangiye kumenya amakuru y'abadamu ubusanzwe amenywa n'abadamu ariko babanza batubwira ati twa mutiki bayobozi rwose nimo njya kugura ibishyimbo mutugurire mutiki nimba ari n'umuntu wenda ubuyobozi bwibonamo w'umucuruzi ufite bya bindi bishya ku mugoroba cyangwa se bihira iminsi ibiri mubwire yihangane ntabwo mwamuje kurangura mutiki abaturage mubashakire mutiki ishya vuba nyine ubundi ikanamara igihe mu nkono niyo mpamvu nyivuze ngo mutiki ngishya vuba ngo yarangiza ikanamara nk'icyumweru uyishyushya itaragaga rero kandi nanone ntidukomeze kumva ko abayobozi bo mu nzego za leta aribo bonyine batanga imishahara yabo ikindi kugira ngo batange imishahara yabo batange kimwe cya kabiri ahubwo nabo muri sekiteri prive abo muri sekiteri prive namwe bayakatesha umwana wese n'inkundi umuntu ukora muri MTN wembwa miliyoni 200 n'ukora muri ministeri wembwa miliyoni 200 bose bayacimbure twese se ntiturabanyagihugu
nibikorwa se mu izina rya patriotisme none se ari patriotisme yukora muri ministere niyukora muri MTN it's the same thing so mu byukuri nange mutabazi nimusanga ninjiza 2600 muzayakateho reka dusoreze angara rero ndabona imvura nayo imanutse teho wakoze kuza ndanagufashije kugusoreza dusoreze angara wasanga n'amajwi yatangiye kuzamo ijwi rya imvura yo hanze rero abanyarwanda mukomeze mwirinde covid mukaraba intoki musigamo metero kubabashe gusohoka mugiye guhaha abandi muhayire muri muhaye online muhayire mu rugo muhaye kuvaho muri mugerageze gukora n'iby'amabwiriza atabasabye kugira ngo turusheho gwashyika icyorezo niziza abayobozi bakamara kuzifata namwe muzabe ab'imbere mugiye kuziteza abayobozi bazabatubimbure batweretse yuko nta kibazo kizirimo rero ingamba zihari tuzikore tunarusheho kugira ngo tureke ko iyi minsi yazajya kurangira 15 dukushobora kwizera ko ingamba zafatwa zakongera gufungura intara zigafungura uturere abana bagasubira ku ishuri nimba wari wafashe minerivare ntabwo bazakwishyuza ya kabiri nimba wari waguze ibikoresho n'ubundi nibyo uzakoresha reka rero dufate izi ngamba oserie kugira ngo turebe neza yuko twazava muri iyi minsi 15 nta ibintu byose bihita bifungura ciao ciao.